mwabadamu mwe mumenye yuko abakobwa bacu batureberaho ibyo dukora byose abakobwa bacu barabireba nibyo nabyo bazakora mu ngo zabo n'abagabo nuko nguko ibyo ukora umenye yuko ari byo muhungu wawe azagira gute azakora so rero mujye mwitondera ibintu mukora amagambo muvuga mumenye yuko abana banyu bari kubireba kandi bari kubyumva kubera ko wa mugabo turi kugana muri uyu mwanya nuganiriza umugore wawe neza mu rugo umenye yuko uzaba uri kugira gute uzaba uri kwigisha aba bana bawe uzaba uri kwigisha abana bana bawe aba bana bawe uzaba uri kubigisha indero nziza aba bana bawe uzaba uri kubigisha ati uku nguku ndi kuganiriza mama wawe niko ugomba kugira gute niko nawe ugomba kuzagira kuzaganiriza umugore wawe ntago bibabwira gutyo ariko iyo babibona iyo babona ufata neza mama wabo umuganiriza neza umwitaho avuga ati oh ndashaka kuzamera nka papa na wa mudamu we menya amagambo ugomba kubwira umugabo wawe kubera ko amagambo ubwira umugabo wawe bizagufasha kugira ngo abo bana babo b'abakobwa bazavemo abagore beza kubera ko bazabagize gute bakuboneyeho kubwira papa wabo neza kuzi guca bugufi kuzi kuganduka kuzi kubaha hagati aho ngaho uzabugira gute ibyo ukora byose ndagira ngo mbabwire ngo njyewe Chantal ndi uyu mudamu wondi we kubera ko narezwe n'umubyeyi w'umama mwiza Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri isanga. Hello, amakuru yanyu murakomeye, nizere ko meze neza. Ndimini Chantal Hakiza ko mwatuje nikwiye mwatuje uyu munsi mwabonye ntacyo mugomba kuvuga ku munsi wa none ako ku group irafunguye uyu munsi ni umunsi tugomba kwiga ko tugomba kurera abana bacu nabyo birakenewe ibyo dukeneye birakenewe tugomba kwiga ko tugomba kubaka urugo rwacu ariko nuko tugomba kurera abana bacu kubera ko muri kino gihe biragoye kurera abana bitewe naho bavukiye bitewe n'igihe bavukiyemo biragoye cyane ku buryo iyo utabashyize ku mana usanga ariho bamwe na bamwe bagiye mu madroge abandi bagiye mu bintu bitandukanye ugasanga ubuzima bwabo burangiritse ariko mu gihe wamushyize imbere y'Imana ngiye mu gihe wagiye imbere y'Imana kubwe aho ngaho abari protege amaraso ya Yesu Kristo bamutwikiriye ntago byoroshye kugira ngo yatakwe n'ikintu cyari cyo cyose rero akaba ariyo mpamvu nashizeho umunsi wo ku gatatu ngo dusengere abana bacu amasengesho dukora nayo kwiyiriza ubusa abasanzwemo murabizi abashyashya namwe mwumvireho amasengesho dukora nayo kwiyiriza ubusa turasenga mu gitondo tubyutse hagati mu munsi hanyuma tugasoza amasengesho nyuma ya saa kumi n'ebyiri buri muntu wese afata bitewe n'aho atuye akagendera ku masaha y'aho atuye kubera ko hano turimo turi benshi cyane baturuka ahantu hatandukanye baba ahantu hatandukanye rero biba byiza yuko wafata ukurikije aho utuye amasengesho nayo kwiyiriza ubusa gusengera abana bawe kandi unasaba n'Imana ikaguhereza imbaraga n'ubwenge budasanzwe kugira ngo umenye uburyo ushobora kuba wabaganiriza kubaba hafi noneho hagati aho ngaho iyo abana ubaganirije iyo abana ubahaye umwanya babona ko bafitiye urukundo rudasanzwe tukagerageza kudashyiramo itandukaniro hagati y'abana abana b'abahungu abana b'abakobwa kumva ko bose bafite uburenganzira bumwe hagati aho ngaho bizoroha kubera ko muri kino gihe ubundi se baranabyiga no ku ishuri barabyiga ku ishuri ko umukobwa n'umuhungu bafite uburenganzira bumwe so rero iyo ubayeho uri umubyeyi utandukanya abana ugafata umukobwa kumva ko ari we ugomba gukora imirimo yo mu rugo umuhungu kumva ko ari we ugomba kwiga cyangwa agomba kwicara bakamugaburira iryo ni ikosa rikomeye cyane murabizi neza ko
abagabo benshi muri kino gihe bafite ibibazo byo kutashobora kuba bashobora gufasha abagore babo kubera ko ababyeyi babo bababwiraga ko umuhungu atemerewe kujya mu gikoni. Igihe mu rugo hari imirimo bagomba gukora, ni ukuvuga ko bose ugomba kuyibadiviza. Ni ukuvuga ko umukobwa agomba kugira icyo agomba gukora, akagira umunsi wo kugira icyo agomba gukora, abahungu nabo bakagira icyo bagomba gukora. Niba ari uguteka, bagomba guteka, koza ibyombo, bagomba koza ibyombo, gukubura mu nzu, bagomba gukubura mu nzu, gutunganya mu nzu, bagomba kubikora, kubera ko isi turi kwinjiramo, umugore n'umugabo badafatanyije, niho impamvu muri kubona ko mu Banyafurika, mu Banyafurika cyane cyane, divorce ni iri ku mubare wo hejuru, kubera ko icyo kintu cyo kuba abagabo badafasha abagore babo, ugasanga akazi kose kaguye ku mugore, kandi muri kino gihe umugabo n'umugore bose bakora akazi. So rero turera abana bacu tubigisha imirimo yo mu rugo, tubigisha byinshi mu buzima kugira ngo bazashobore kubaho neza mu miryango yabo, kugira ngo bazashobore kugira ingo nziza, kubera ko twabareze neza, kubarerera mu Mana, kubigisha gusenga, ntubasengera, ntubasengere gusa, ahubwo nabo bigisha guhamagara Imana. Muri icyo gitondo ugiye gusenga, niba bari mu rugo, mwese mufukame musenge Imana. Nimugoroba mbere y'uko muryama, mufukame musenge Imana. Hagati aho ngaho bazajya bagenda biga gahoro gahoro, uko niko abana biga. Ariyo mpamvu nkunda kuvuga yuko mwabadamu mwe mumenye yuko abakobwa bacu batureberaho, ibyo dukora byose abakobwa bacu barabireba, nibyo nabyo bazakora mu ngo zabo. So ubwo rero n'abagabo ni uko nguko, ibyo ukora umenye yuko ari byo muhungu wawe azagera gute azakora. So rero mujye mwitondera ibintu mukora, amagambo muvuga, mumenye yuko abana banyu bari kubireba kandi bari kubyumva, bumva ko ari byo bagomba nabo kuzakora. Rimwe nigeze kuganiriza umwana ku ishuri, mubaza impamvu buri gihe agira amahane, buri gihe aba akankamira abana b'abakobwa aho ngaho. Arangije arambwira ati papa yarambwiye yuko kugira umuntu abe umugabo agomba kuvuga cyane n'ijwi rirerire cyane, akereka yuko umukobwa imbere y'umukobwa ari umuntu ukomeye cyane. Urabyumva neza? So urumva yuko icyo kintu papa we yamuremyemo, kumubwira yuko agomba kuvuga cyane, agomba kugira ibigango, agomba kugira ukuntu kanaka agomba kwaktinga imbere y'umukobwa kugira ngo uwo mukobwa amenye yuko ari umuntu ukomeye. No, papa beza, ibyo mukora byose, ibyo mubwira abahungu banyu, nibyo nabo byo bazakora mu ngo zabo. Usanga ingo zabo zirangiritse, kandi muri kino gihe bo igihe bazatangira gushaka, ne muri iki gihe bari gushaka, bazashaka abakobwa bize, abakobwa bafite amashuri, abakobwa bafite akazi keza. Bose bagomba kugira gute? Bagomba gufashanya mu rugo, bagomba, nta ugomba kumva yuko agomba kuba aruta undi cyane. Ndabyumva abagabo n'abatware, n'Imana irabizi, nta nubwo dushobora kuzanabihindura. Ariko hagati aho ngaho nibazagira gute, nibazashaka, bazamenye yuko umugore akeneye yuko bamufasha, umugore akeneye yuko bamubwira neza, umugore akeneye yuko bamuganiriza neza, kubera ko wa mugabo turi kugana muri uyu mwanya, nuganiriza umugore wawe neza mu rugo, umenye yuko uzaba uri kugira gute, uzaba uri kwigisha aba bana bawe. Uzaba uri kwigisha abana bawe, aba bana bawe uzaba uri kubigisha indero nziza. Aba bana bawe uzaba uri kubigisha ati uku nguku ndi kuganiriza mama wawe, niko ugomba kugira gute, niko nawe ugomba kuzagira, kuzaganiriza umugore wawe. Ntabwo ubibabwira gutyo, ariko iyo babibona, iyo babona ufata neza mama wabo, umuganiriza neza, umwitaho, avuga ati oh, ndashaka kuzamera nka papa, ndashaka kuzamera papa, ndashaka kuzamera umugabo mwiza nka papa. Hagati aho ngaho hari icyo uri kumbwira gute, uri kumwigisha, azumva ko ashaka kumera nka papa. Ariko niba papa ari umugabo mubi, ari wa mugabo ugira amahane, wa mugabo urwana, nawe azakura yumva yuko ati nanjye ngomba kujya ngwana kugira ngo ngaragare ko ndi umugabo. Urabyumva neza? Na wa mudamu we, menya amagambo ugomba kubwira umugabo wawe, kubera ko amagambo ubwira umugabo wawe bizagufasha kugira ngo abo bana babo b'abakobwa bazavemo abagore beza, kubera ko bazabagize gute, bakuboneyeho kubwira papa wabo neza.
kuzi guca bugufi, kuzi kuganduka, kuzi kubaha. Hagati aho ngaho uzaba ugira gute ibyo ukora byose. Ndagira ngo mbabwire ngo njyewe Chantal ndi uyu mudamu wo ndiwe kubera ko narezwe n'umubyeyi w'umama mwiza. Iyo ntabona mama akorera ibyiza papa, ntabwo nari kumenya yuko urugo umugabo ugomba kubaha umugabo gutya, ugomba gukorera umugabo ibi n'ibi. Ariko nabiboneye kuri papa, ibyo nkora ntabwo ari papa mama yabimbwiye, ntabwo yambwiye, ahubwo nabonaga ibyo akora. Nanjye nkumva yuko ngomba kuzava nk'umugore mwiza nk'uko mama ari umugore mwiza. Urabyumva? So rero mumenye yuko ibyo dukora mu ngo zacu nibyo abana bacu bazakora in the future. So rero kurera abana bacu kandi tubaganiriza, tubaba hafi, tugira ibikorwa byiza impande yabo kugira ngo bashobore kuzavamo abagabo beza, abagore beza. Uriya mukobwa azamushaka ntazahure n'ibibazo byinshi cyane. Uramugabo uzashaka umukobwa wawe ntazahure n'ibibazo byinshi cyane, ahubwo azasange umukobwa wawe ari ready, ahubwo azasange umuhungu wawe ari ready, azi ibintu byose. Ubwo rero mukomeze mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane. Yari admin Chantal Hakiza. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri sanga.